Tuza umutima uramanuka iyoroshye. Paruwasi Kampanga iri ku ntangiriro y'ibirunga, iherereye mu majyaruguru y'uburengerazuba bwa Diyosezi ya Ruhengeri. Muri 2013 yari ifite abakristo 14,243 ku baturage 47,931, ni ukuvuga 27%. Ku itariki ya 25 z'ukwa kane 1986 nibwo yagizwe quasi paruwasi Kampanga. Kuva mu mwaka w'2000 nibwo yabonye umusaserodoti wayo uhoraho wo mu muryango w'abamisiyoneri witwa Fidei Donum. Icyo gihe bakoreraga muri imwe mu masantarari yayo yitwa Rurembo. Ku itariki ya 17 z'ukwa munani 2011 nibwo yimukiye i Kampanga muri iyi nyubako yayo nshya yaragijwe umutima mutagatifu wa Yezu, Sacré Cœur de Jésus. Kuri ubu ikorerwamo n'abapadiri bwite ba diyosezi. Paruwasi ya Kampanga ni imwe mu maparuwasi 13 agize iyi Diyosezi ya Ruhengeri. Akaba ari paruwasi ifite abakristu basaga 14,250, ikaba igizwe n'amasantarari atanu, amasukirisari 21 n'imiryango remezo 146. Ahangaha mubona ntabwo ari icyicaro cya paruwasi cyari kiri. Aha hari santarari icyo gihe yitwaga Ruhanga, icyo gihe Kampanga ikiri quasi paruwasi. Icyicaro cya paruwasi cyabaga aho bita mu Rushubi, ubu ngubu hasigaye ari santarari ya Rurembo. Cyaje rero kwimurirwa ahangaha ku cyemezo cy'umwepiskopi. Impamvu ubuyobozi bwa kiliziya bwagaragaje ni uko ahangaha hariho hagati ku centre ku bakristu bose, ariko nanone hegereye uyu mujyi hepfo wa Kinigi ugenda ukura, ku buryo n'abaho bari bakeneye kwitabwaho ku buryo bwumvikana. Amwe mu mateka yaranze paruwasi Kampanga ni uko ku itariki ya 25 z'ukwa kane 1986 aribwo yagizwe quasi paruwasi. Quasi paruwasi ni intera cyangwa se icyiciro, urwego rwa kiliziya rwari urwa santarari rujyamo rugitegereje ibyangombwa byose bikenewe ngo paruwasi ibeho. Mbere y'uko paruwasi Kampanga ishingwa, ubukristo bwari bwarahatangiye, hari abapadiri bazaga kuhakorera ubutumwa bwabo. Ko muri za 63, 63, 64 niho abapadiri batangiye kuza, baja baza kudusura. Hamanje Mikayire Ntamakero, haje haraza na padiri Kanoni, nibwo haje na padiri Disha, ariko Musenyeri Mikayire niwe waje gusaba iyi sambu ya hano. Ubwo ikimara kuboneka niho yashinze ishuri, dutangira gusengeramo. Abo bandi ba padiri Kanoni, ba padiri Disha nibwo baje babasabye nanone isambu ya mu Rushubi. Bamaze kuyisaba, Deshe ahubaka agashuri naho kabigishwa, gatangira kwigishirizamo ba Nyandwi na ba Serumviri n'aba babandoni bose barabigishirije. Noneho ubwo byaje kugera nyuma rero, nibwo Musenyeri Mikayire baje ari ku cyumweru, bazana na perefe Kabanda na padiri Guillaume. Nibwo bagiye gusura, bareba aho Busogo igarukiye n'aho Kampanga igarukiye, nibwo bafashe icyemezo cyo kubaka mu Rushubi. Ubwo Guillaume niwe wahubatse nko muri za 70, 71 gutyo na kabiri. Ndumva dushobora kuba twaritashe na kabiri na gatatu, ni muri iyo myaka. Mu mwaka w'2000 nibwo padiri Kabayore yatangiye kuhakorera iyogezabutumwa ku buryo buhoraho. Tumaze kubona padiri Kabayore, abakristo bari mu bwigunge, byabaye ngombwa ko biyegeranya kugira ngo bashobore guhabwa amasakaramentu. Ikimenyimenyi ni uko buri kwezi yari afite gahunda yo kubatiza abana bose bavutse nk'impinja. Hanyuma mu byerekeranye n'amasakaramentu, mu bwigisha twari abakateshisite umunani na animateri. Buri kwezi twakoranaga inama na padiri mukuru, akongera agasubiza amaso inyuma, tukareba uburyo mbese twaba twigisha cyangwa se twaba dutandukira umurimo twahamagariwe. Muri iyo myaka yose twamaranye nawe, ari paruwasi, ari padiri mukuru, aba wenyine atuyobora, abakristo bariyongereye cyane, kuko abarimu bose uko twari umunani na animateur bose babaga bafite abantu bigisha guhera kwa kabiri kugeza kwa gatandatu, nta munsi n'umwe dufite wo kuruhuka. Paruwasi Kampanga yagize abakateshisite bitangiye iyogezabutumwa. Hari abakatejisite badufashije iyogezabutumwa cyane, n'abakristo bakagenda babyitabira. Nkavuga nka Karori y'igihugu, nkavuga nka Serumberi, nka Karaveri Mashukani, abo bose bagendaga badufasha. Abantu bagomba gucika intege, ubwo tukagenda tubyitabira. Bagendaga bagenda mu baturage bashaka abigishwa, natwe tukabyitabira, natwe tukabafasha gushaka abigishwa. Umwe mu bapadiri bamamaye cyane muri iyi paruwasi Kampanga ni umupadiri ukomoka muri Esipanye witwa Kabayore. Yahabaye kuva mu mwaka w'2000. Yakoreye ibikorwa byinshi kandi byiza abaturage bo muri iyi paruwasi. Padiri Kabayore yadusanze tuvuye mu bihe by'intambara, abantu nta twarasenyewe, nta bantu bafite amazu, nta bantu bafite ho kwikinga. Noneho akora ibishoboka byose. Nk'ubu ubaze mu guca nyakatsi hano muri ino paruwasi, yaba afitemo nka 90%. Niyo mpamvu rero ugiye hirya no hino, abakirisitu, ari abaturage, ari abakirisitu gaturika, ari abo pentekote, ari abadivantisite, ari abayisilamu, ari ubuyobozi bwite bwa leta, nta hantu na hamwe wasanga izina Kabayore, Padiri Kabayore, batamwumva, kubera icyo bikorwa yagiye afasha abantu. Ibikorwa byo kubakira abatishoboye amazu, hari ukubaha icyo kurya, hari ukurihira abana amashuri. Iyi santarare turimo tubona hano imbere yacu, niwe wagizemo uruhare mu kuyitwubakira, dushakira abaterankunga. Aya macumbi arimo ruguru hano y'abapadiri, niwe wadushakiye abaterankunga. Iyi nzu mubona, atelier, byose niwe wagiye dufasha mu gushakira dushakira abaterankunga.